yesi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze kugirira imana inyota urakoze kuba mu ijambo ry’Imana ry'imanaimana ntiwibwira umugisha kandi n'ubundi nta kabuza uzabyungukiramo icy'ingenzi dukwiriye kwibuka ni uko byaduhindukira ubuzima kuko biratworohera cyangwa se bijya bibaho umuntu akagira gushyira akagira ububyutse bwo kuba mu ijambo ry'imana ububyutse bwo kwiga ijambo ry'imana ububyutse bwo gusenga akabimana igihe runaka ariko akongera akabiryamisha ibanga rero ririmo ubutsinzi bw'abakirisito imbaraga z'abakirisito bakomeza kugira umuntu wambaye imibereho ugaburiwe n'uguturamo ni ukuva mu ijambo ry'imana niba uzi ko guturamo ntabwo urabuso mubwira kuva mu gitondo kugeza nimugoroba kuko ufite izindi nshingano ariko ndagusaba kugira akanya kawe n'imana muri babiri ko kwiga ijambo ry'imana hanyuma icyo ukuyemo ukirirwa ugitekerezaho ukagitekerezaho kugeza igihe gihindura imitekerereze yawe kugeza igihe cyuzuriye mu mutima wawe kigasigara kigenga ibyemezo by'ubuzima bwawe kigenga imitekerereze yawe nibwo ijambo riba ryashoye imizi mu muntu ikindi ni ugusoma ijambo ry'imana ariko utabikora nk'umukoro w'idini umukoro w'idini hari igihe umuntu avuga ngo nge sooma igice cya bibiri iya ku munsi nsenga mu gitondo saa sita na nimugoroba bikarinda kumukora ariko mu umutima ufite inyota rero imana ikuzuza inyota kandi unabishobozwe umuntu atangira akenshi atabyumva ariko igihe kiragira umuntu akabyumva ndetse ntanabyumve gusa akabikuramo ihishurirwa ubuzima bwe bugatoha ubuzima bwe mu mwuka bukaba bufite itoto babikwifuriza rero wowe uteye intambwe ugatangira komereza nk'uka wera aza azagushyigikira turacyari mu bitabo by'abahanuzi batoya tugiye gutangira igitabo cyumuhanuzi haba kuki haba kuki usobanura biba Bibiliya ntabwo mvugaho ibintu byinshi icyakorabayeho mu gihe kimwe na iremiya ikindi bizwiho ko ari umuntu wubahirizaga amategeko y'idini yabo ya kiyudu imihango yose yarayubahirizaga avugwa nk'umuntu wari wuzuye kwizera ikindi kintu kiri ku buzima bwe ni uko ibyo yahanuye cyangwa ibyo yabonaga nawe yabonyeho igice cyabyo ni ukuvuga ngo mu mwaka wa magana atanu mirongo icyenda na karindwi mbere ya ye babura neza gutera iwabo ibyo nabyo yabibonyeho n'ubwo yari yahanuye imitere yihanuze ubwo rero isa nk'aho itangaje kuko ntabwo imana imutumye ngo ngenda ahubwo bimeze nk'ikiganiro arimo aganiramo n'imana ariko iki kiganiro n'uburyo umutima uhaba umeze biragaragaza amarangamutima ari mu mitima y’abakiranuka bake basigaye mu bayuda basigaye mu bisiraheri kubera ko abantu barakiraniwe buzuye ibyaha ariko abake uko barimo bibaza iki kiganiro rero kiratangaje ahambira atangira avuga asuka amaganya cyangwa umubabaro we yibaza ngo kuki imana idacyaha icyaha kuki gukiranirwa bigwiriye kandi imana igasa nkaho ibyihore hanyuma igisubizo cy'imana na cyo kiratangaje imana iramubwira ngo abanyababuroni nibo bazahana ubuyuda yarimo yibaza kuki ibyaha bigwiriye kuki imana ntacyo bikoraho

imana ikiranuka ko yakoresha baburoni y'abanyabyaha kurusha abayuda kugira ngo bahane abagerageza byibuza gukiranuka bivuga ngo baburoni iyo yari mbi cyane ngo niba ufite imana ikiranuka yakoresha abanyabyaha kuturusha kugira ngo ihane byibuza abakora ibyaha bikeya cyangwa abagerageza gukiranuka igisubizo cy'imana rero ni uko na baburoni nayo igihe cyayo kizagera cyo guhanwa inzira z'imana zisumba izacu imikorere y'imana iratangaje reka dufatanye gusoma kuva ku murongo w'aho wa mbere mu gice cya mbere cya wa kuki haravugwa ngo ibihanurwa umuhanuzi haba kuki yeretswe uwiteka we urumva atangiye abaza imana hari igihe tuburanye imana tugahita tumva kandi dufite ukuri ngo uwiteka we nzataka utanyumva ngeze ryari ngo utakira iby'urugomo ruriho ntubikize ni iki gituma unyereka gukiranirwa ukareba iby'ubwo ry'iwe koko kurimbuka n'urugomo biri imbere yanjye kandi hari n'intonganya hadutse n'umuvurungano nicyo gituma amategeko acogora kandi mu nkiko nta rubanza rutunganye rugihinguka kuko inkozi z’ibibi zigose abakiranutsi nicyo gituma imanza zitabera zigoramye arimo arabaza impamvu imana yemera ko ibi bintu byose kandi akongera akabaza imana kuki noneho imana yemera ko haba kuki abibona kuki yemera wemera gutambuka imbere yanjye nta manza zitabera ziyihari huzuyemo kurenganya birakabije mwana ku ibi bintu ubyemera noneho igisubizo cy'imana ku murongo wa gatanu ngo yemwe abari mu mahanga amwe nimurebe mwitegereze kandi mwumirwe kuko mu gihe cyanyu ngiye gukora umurimo mutari bwemere naho mwawubwirwa kuko mpagurikije abakarudaya aba ni abanyaburoni kuko mpagurikije abanyakarudaya bwa bwoko bukaze kandi buhutiraho ngo bakwire isi yose bahindure igihugu kitari icyabo nabo gutinywa kandi batera ubwoba imanza zabo n'icyubahiro cyabo nibyo bihangiye n'amafarashi yabo arusha ingwe imbaraga kandi arusha amasega asohoka bwije gukara abagendera ku mafarashi babo bagenda birata ni ukuri abagendera ku mafarashi babo baturuka kuri baguruka nk'igisiga kihutira gushiha inyama bose bazanwa no kugira iby'urugomo bahanga amaso imbere yabo kandi bakoranya ifate nk'abarunda umusenyi ni ukuri baseka abami n'ibikomangoma nabyo barabishinyagurira bahinyura ibihome byose kuko batindaho igitaka cyo kuzamukiraho bakabifata maze bakihuta nk'umuyaga bagahitana bagakora ibizira amaboko yabo bayagize imana yabo reka asome sobiranone aya magambo muri bibiri ijana ry'imana kn tubyume mu kinyarwanda cyoroheje bibaza ngo biri jambo ry'imana nuko yabwotwiye tubivugaho inshuro nyinshi bibiliya cyane abakoresha izindi ndimi barabizi ko habaho icyo twita vasin nyinshi bitee naba, naba itumahaboneka ibimeze nkamoko menshi ariko mesae muri muri bibiliya kinyarwanda rero nabwo dufite ii bibiliya yera tukagira na bibiri yitwa ijambo ry'imana irimo ibitabo bimwe tutemera twita apokarifa byemezwa ko byanditswe mu gihe umwuka w'imana utari ukihumeka hagati y'inzezerano rya kera ndetse n'isezerano rishya ariko kuko ifite ikinyarwanda cyoroheje umuntu ushaka kwiga ijambo ry'imana akasoma ikinyarwanda cyo muri beya yera cyane cyane ko ari icya kera kandi harimo n'amagambo amwe atarasobanuka mu rurimi rusanzwe kugira ngo ubyumve neza ushobora gukoresha bibiriya ijambo ry'imana ariko singe inama ko ariyo wahera usoma ahubwo ni igihe uyikoresha kugira ngo wumve umurongo runaka hanyuma bafite umugisha wo gukoresha izindi n'imi nabyo ni byiza kubikoresha dusomye rero muri bibiriya ijambo ry'imana kuva ku murongo wa gatanu ngo uhoraho aravuga ati nimwitegereze amahanga maze mutangare muri iki gihe cyanyu hagiye gukorwa igitangaza nimuzakemera nubwo hagira ukibabwira ubwo n'imana urimo gusubiza haba kuki dore mpagurikije abanyababiloniya ni ubwoko bw'inkazi kandi buhutiraho bazatera isi yose bigarurire ibindi bihugu ni abantu bateye ubwoba kandi batinyutse ni abirasi bashyiraho ayabo mategeko amafarasi yabo arushingwe kunyaruka abayagenderaho ni inkazi kurusha amasega agiye guhiga amafarasi si kugenda araguruka abayagenderaho baturuka iyo bigwa baza bagendera mu birere nka kagoma irabutswe inyama bose bagenzwa n'ibikorwa by'urugomo bagenda buhanya bagana imbere bafata abantu benshi nk'umusenyi abanyababiloniya basuzugura abami banegura abategetsi ntibakangwa n'ibigo ntamenwa batinda igitaka cyo kuriraho bakigarurira ibyo bigo banyaruka nk'umuyaga aho banyuze bagenda bakora ibibi imbaraga zabo bazigize imana yabo imana itangira gusubiza aba kuki biratangaje kuko yamubwiye ngo ibintu ngiye gukora cyangwa ibintu bigiye kubaho n'ubwo umuntu yabibabwira ntabwo mwabyemera kandi koko ni hari igihe tujya twumva imana yatubwira muri detaye ariko hari ibintu birenze ubwenge bwacu icyo akora Ku kubw'imbabazi z'imana iteka biba bikorewe mu mbabazi no mu bububw'imana butangaje kandi umusaruro wa nyuma ukaba mwiza rero imana iramusobanura ko igiye guhagurutsa abanyakarudari cyangwa se abantu batuye i ibaburoni irangije ivuga gukomera n'ubukana bw'ubwo bwoko uburyo ari abantu babi uburyo bakoze isona abami kandi koko twari bunye mu gitabo cya kabiri cy'abamitwa tugiye tubibona uburyo bagiye bagira nabi aho bagiye batambuka rero imana irimo iramubwira ngo aba bo nzakoresha guhana aba niba bavuga ngo kuki icyaha kidahanwa impamvu inzira z'imana zitandukanye ni zacu dukomeje ku murongo wa cumi na kabiri na none haba kuki arimo aravuga ngo mbese nturihoraho uwiteka amana yanjye uwera wanjye ntabwo tuzapfa uwiteka we wamutegetse gusohoza amateka nawe rutare wamushyiriyeho guhana arongera aravuga haba kuki muri ibi ijambo ry'imana avuga ngo uhoraho uriho kuva kera kose mana yanjye nta nenge ugira ntuzatuma dupfa uhoraho wagurikije abanyababiloni ngo barangize imanza waduciri rutare mpungiraho wabashyizeho ngo baduhane arimo aribaza ku murongo wa cumi na gatatu ngo ufite amaso atunganye uyu ni haba kukivuga ufite amaso atunganye adakunda kureba ikibi habe no kwitegereza ubugoryi kuki ureba abakora uburiganya ukihorera igihe umunyabibi amira umuntu umurusha gukiranuka mbibutse ko umuhanuzi igihe arimo abwira imana asubizanya nayo cyane cyane mu kiganiro nk'ikingiki ashobora kuvuga imana uko itari nk'ahangaha yavuze ku murongo wa cumi na gatatu ngo ufite amaso atunganye adakunda kureba ikibi ariko ibi byose bibera mu isi ibanura bireba ahubwo tebwe ito tutabimenya twebwe tumenyaho bikeye umutima wahaba kuki ubabaye uri muri icyo kiganiro gikomeye n'imana ni ukunguko arimo abyumva ngo habe no kwitegereza ubugorki <laughs> kuki ureba abakora uburiganya ukihorera igihe umunyabibi amira umuntu umurusha gukiranuka arbaza impamvu iceceka iyo umunyabibi ashyira ibibibyo mu bikorwa kandi bigashyirwa mu bikorwa bikagerwaho imana eta amufasha amaboko ngimubuzi ibyo umuntu wese ashobora kubyibaza ariko imana niyera imana izi muri none ikamenya mu bihe byinshi twebwe tutabasha no kumenya kuburana n'imana rero ni ugutakaza umwanya kuko ibyo ari iteka ryose wowe nanjye nitwe tuba tutazi ibiriho ariko ntabwo waburana n'imana ku murongo wa cumi na kane ugahwanya abantu n'amafi yo mu nyanja nk'ibyikurura hasi bitagira umwami ubitegeka bose abazamuza ururobo akabafatisha mu muraka we akabakoranyiriza mu rushundura rwe nicyo gituma anezerwa kandi akishima nicyo gituma atambirira urushundura rwe akosereza imibavu umuraka we kuko aribyo bitera umugabane we kuba mwinshi ibyo kurya bye bigatubuka mbese yakumura urushundura rwe akareka guhora yica amahanga nanone haba ku cyara cyavuga ariko harimo aravuga nanone ubukana no gukomera kwa baburoni muri bibiriya ijambo ry'imana umurongo wa cumi na kane ngureka abantu baremye bakamera nk'amafi yo mu nyanja bamera nk'ibikoko byo mu mazi bitagira umuyobozi abanyababuraniya bakicira abantu bose nk'abafatisha amafi ururobo babafata nk'ufata amafi mu rushundura bakabakoranya nk'amafi ari mu mutego ibyo bituma bishima bakanezerwa iyo mitego yabo bayitambira ibitambo bose imibavu inshundura zabo nibyo bakesha ibyo kurya byinshi kandi biryoshye mbese bazageza aho igutega imitego bazagumya gutsemba amahanga nta mbabazi nani ntabwo kukira cyavuga ubukana baburoni ikorana urugomo murwayi kuko bakorana urwo murwayi nkuko tuzabona mu gice gikurikira bivuga ngo aho bacaga basigaga bangije rwose nkaba kukira cyafite ikibazo kimwe kibaza ngo kuki Imana ibyemera kandi mubikore ko yatangiye yibaza impamvu icyaha kidahanwa iwabo mu bayuda Kuki Imana ibona imanza zitabera abantu barenganya abandi ikabihorera hanyuma imana ihagurikije baburoni kugira ngo ari hano icyo cyaha kiri muri yunda nanone ntabwo haba ku abisingira biraruta ibitekerezo nkuko biryo biruta iyawe n'iyange urakoze ko mu ijambo ry'imana imana umugisha ugira umunsi mwiza